Muraho nshuti bakunzi bagize umuryango wa Aurora Diaries. Uyu munsi tugiye kuvuga ku ijambo rivuga ngo kwita ku bitagaragara cyangwa guha agaciro ibintu twita ko ari bitoya. Mu buzima bwa muntu bugizwe n'uturemangingo duto cyane twinshi. Iyo umuntu arwaye, kugira ngo bamenye icyo arwaye, bapima ibigize twa turemangingo kugira ngo barebe ikibura cyangwa icyangiritse bagendeye ku tundi turemangingo tuzima. Mu gukora umuti cyangwa urukingo, nanone hifashishwa twa turemangingo kugira ngo bige neza uko umubiri uzakira wa muti. Utwo turemangingo mvuga cyangwa se cells mu rurimi rw'Icyongereza ni duto cyane, ntiturebeshwa amaso. Ubuzima bw'umuntu bukozwe n'utuntu duto cyane tutagaragara, twifatanya tukaba umuntu munini uboneka. Ibitagaragara, ibito cyane, nibyo bitugize. Niba bitagaragara ariho hashingiye ubuzima bwacu, kuki tudaha agaciro ibyo bintu bito? Imana Umuremyi yatanze ubwenge n'ubumenyi, nuko abantu bamenya ko ku bito ariho hava ibinini. Muri iki cyigisho yashakaga no kutwibutsa ko mu buzima ibyo twita ko ntacyo bitwaye, ibyo twita bito, ibyo twita ko bisanzwe, ndetse ibyo twirengagiza byose bifite agaciro. Ni kenshi twumva ko dukomeye ndetse turi ibihangange, ni kenshi twumva ko twishoboye ndetse twihagije, ariko akantu gato katagaragara, ibyo dukunda kwita virusi cyangwa se bagiteri cyangwa se parazite, akaba ari byo byabasha kuduhangura. Umubwiriza yaravuze ngo umuntu ni ubusa. Ni koko umuntu cyangwa se umubiri ni umukungugu, kandi atari kumwe n'Imana ntacyo ari cyo, kuko ubuzima bwacu bushingiye ku bitagaragara, ndetse n'ibitagaragara bikaba ari nabyo biduhangura. Ibi byakatwerekeje ku Mana cyane, yireba ibyo twe tutabona, yo yita kuri buri karemangingo katugize, yo izi umubare wa buri kantu kari ku isi, ikatwigisha kuyizera ndetse no kuyiringira, ikatwigisha kureba ibitaboneka kuko ari byo bizahoraho. Nshuti muvandimwe, reka buri kintu cyose tugiha agaciro, na kandi twita gato tukiteho. Nitwita kuri ibyo, ntawe tuzongera kwirengagiza, ntabyo tuzongera kwita ibisanzwe, uzajya ubona bukeye ushimira Imana. Ese tekereza gato, usanzwe uzi ko bwira bugacya, uryamye wakicura ugasanga buracyahumanye, cyangwa se hari umwijima, wakora iki? Hari byinshi mu buzima tutitaho, nyamara bikwiriye agaciro ndetse gakomeye. Hari ibyo tudaha umwanya, nyamara byagakwiriye gufata nyambere mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ba bakobwa b'abapfapfa, ubwo bari bari kumwe n'abanyabwenge, amavuta yarabashiranye. Si uko batari bazi ko ashobora gushira, si uko bari bayabuze, ahubwo ni uko hari ibyo batari bitayeho. Bumvaga ko umukwe atari butinde, kandi ko ibyo bafite bibahagije. Muvandimwe, hari ubwo wumva ko rwose wihagije, ukumva ko rwose ejo uzakora iki cyangwa ikindi, ariko burya n'isegonda iri bukurikireho ntabwo uzi ibiri bukubeho. Uretse n'ubu, ntabwo uzi ibiri kubera mu mubiri wawe. Reka twige guca bugufi no kwemera ko twe ntacyo twakwishoboza tutari kumwe n'Umuremyi. Niwe uturengera, niwe udushoboza guhumeka, niwe ubana natwe buri segonda. Reka ubushake bwacu bubure, ubwe buganze muri twe. Reka imigambi yacu, ibyifuzo byacu byose bimenywe nawe, maze we uzi ibidukwiriye atubashishe gukora ibikwiriye, atubashishe kurwanya ikibi n'igisa nacyo, aduhe guhora twita kuri buri kintu cyose. Nimpa agaciro ikintu gito, sinzima agaciro mugenzi wanjye. Nzita ku byo ankorera, kandi nzita ku byo akeneye, kuko nzaba mpa agaciro umunezero
umubabaro, ubukene, ibyishimo n'ibyifuzo bya muntu. Ninita ku bito nimpa agaciro buri kintu cyose, ntawe nzabwira nabi kuko nzi uko bibabaza, ntawe nzagirira nabi kuko nanjye ntabyifuza. Nzamenya gushima ungiriye neza, nzaha agaciro abampa igihe n'umwanya wabo, nzita ku banyitaho, nzashima buri segonda mba niyunguyeho mu buzima. Muvandimwe, inshuti nkunda, reka none icyubahiro kibe icy'Umuremyi, reka none duhe agaciro byose na bose. Reka none tugarukire Umuremyi, tumuhe imitima yacu, atubabarire aho twagumye, atubabarire aho twirengagije iby'ingenzi, maze uyu munsi njye nawe dufate ingamba zo kwita ku nshuti, abavandimwe, ibyaremwe ndetse n'ibibera aho dutuye. Ibyo duhura nabyo byose bijye bitwigisha ndetse biduha amasomo adusangisha Umuremyi. Imana y'amahoro iduhane umugisha.